Uri kunyumva? Nako nta n'ikindi, siba iyo foto. Rimwe, kabiri, gatatu, singeze kuri kane utarasiba iyo foto. Mama, mbabarire. Mbabarira iki? None se ninyisaba ko nta yindi nzabona? Indi y'iki? Indi ushaka indi y'iki? Byumvikane ko ibintu byose mba ndi kuvuga ndi guta inyuma ya Huye, ndi guta abayanjwa, ndi kuvuga amangambure. Niko, siba iyo foto, sinyisibire. Mama, mbabarira, ndakwinginze. Uvuze ngo? Mama, mbabariye, ni ukuri ntabwo nzonge ni ukuri ntabwo nzamukunda, ariko basi ureke nsinyise. Ngaho kuramo urufunguzo muri telefone, ukuremo byiza. Ngo reka. Kuramo urufunguzo. Reka nyikore. Kuramo urufunguzo kandi ndakumamatura, njye sinjya nkimurabizi, siba nyoko. Ikindi gihe wowe. Nuko nyine ahubwo reka nkubwire ikibazo gihari. Abakobwa bawe bose ko bari gukunda Christian, ibi bintu turazibandwa tuzerekeza he? Hey. Cyane rwose, bose barasheze. Christian yabaye Christian muri iyi nzu. Iki ni njye se ubitera nte? Kandi ni njye wababwiye ngo nibamukunde? Oya, oya, njyewe uko mbyumva numvaga Nicole yaha eh? Njyewe numvaga Nicole yaharira Chance. Kuba ari mukuru se bivuze ko nyine ahubwo nyine naharira umwana? Twahuye mbere. Kandi Chance ni nawe bahuye mbere, ibyo ntabwo byumvikana. Ni mukuru yego, ariko azabona uwe nawe. Mwese ubwo ko ngaho mbwira, Chris uramucamo ibice bingahe kugira ngo akwire abakobwa bawe? Nzi ko ugiye kumbwira nabi kandi. Mubwiye ko ari njye akunda ariko. Ntacyo, ntacyo, njyewe ni igitekerezo nari ntanze, kandi ni nako mbyumva, kandi ndumva ari nako bigomba gukorwa. Nicole naharire Chance. Nta kibazo, ubwo tuzabivugana neza, ariko njye ntaho mpuriye nabyo rwose. Mbabarira kandi ni ukuri udatuma dushwanira kuri telefone. Pani ngo ninjye uboshye, wenda boshya, ninjye yababwiye ngo mugende mujye gukunda umuhungu umwe. Ahubwo se njye nawe dukunda umuhungu umwe? Ubwo akakunda ntabwo akunda uwanjye. Kandi ikindi, njye nta muntu nzasangira na Christine, ntabwo ibyo bintu rwose mama, apana no muri buno buzima no mu buzaza, nta muntu nzasangira nawe Christine. Ese ubundi murinda musangira, buri muntu wese ko avuka Imana ikamuha imbuto ye mu kiganza, ikamuha inyenyeri imumurikira, niba mukundana yaguhariye nawe akazajya hariya akajya ku mavi. Mama, wibuke ko ari njyewe wavuze ko nkunda Christian bwa mbere nkimubona, uri kumva? Nicole twabimubaza akitarutsa, akitarutsa kavuga ngo reka reka, njye sinakunda umuhungu utanandeba. None ubu byagenze gute? Niyo mpamvu mama, buriya Nicole aba atwihishemo, njye ndamureba nkamwibwira. Ariko yakwihisha yagira, yakwihisha yagira, agomba kumvira ababyeyi. Buriya reka nkubwire Shanti, baca umugani ngo utumviye se na nyina yumvira ijeri, kandi ngo nta muntu wihata inkweto y'undi. Kuba muvukana ntibivuze ko imigisha yanyu ingana. Kandi ikindi, kuba ari mukuru usa ntaho biba Birashoboka rega. Erega n'igihe nava hano akagirirwa amahirwe, nawe ukabona ukuntu ava hano. Ubu se kuki yabonye gukunda? Kuki kera hose atigeze ajya mu rukundo, agacunga ari bwo ndugiyemo akaba ari bwo arujyamo kandi ari mukuru da? Ahubwo mba mubwire mama, wowe wenyine ukomeze ubwire papa, umubwire ko icya mbere Kesita ari njye akunda, umubwire ko ikindi nyine Christian azana hano kundeba umubeshyi nyine, kugira ngo papa ashyigikire, kuko papa ntashyigikira nawe ukaba ushyigikiye, ntabwo Christian yabyanga, nta nubwo Nicole yabijyamo. Aya Nicole we nabivemo, nanjye ntabwo ibyo nabimwemerera. Urumva nabimwemerera? Ayiwe, ubwo si ibyo byakwitwa iki? Si byo mvuga, Nicole rero Byakwitwikira. asigaye yarambonyemo umwana mubi, kandi nanjye mba mubwiza ukuri. Ahubwo Nicole mubwiza ukuri ngo kubera kandi utaba yumva yanyobora, kandi ntabwo azi ko hari no kuza ariko ukuriye ubusa. Aya natuze, kandi buriya reka buriya nuko nguma kubyihorera nkabigenzamo gake. Nabihagurukiye Nicole ntiyazongera no gutekereza ijambo Christian mu mutwe. Ahubwo se mama, hari ikintu nashakaga kukubwira. Nashakaga nyine, urabizi Christian hari igihe aba ari kuri iriya hoteli ba papa baba bariho, nashakaga kuzajyayo nyine nkambwira ko mukunda. Ntabwo, reka nkugire inama mwana wanjye, nkugire inama. Amagambo nk'ayo harahavugirwa, ushaka kumusanga mu kazi ugasanga iby'akazi byamuyajije, wavuga ndagukunda ntakumve. Ahubwo buriya mwabitegura tugashaka hoteli uzabimubwira. Twasohotse. Twasohotse. Ubwo se niki cyatuma Christian aza muri iyo hoteli? Ni iki? Ubu tuvugana njyewe ubwanjye, njyewe mbwira Christian ndagushaka, ntabwo yaza. Oya, yaza, warakubaha. Ni ukuvuga ngo we aha, ahubwo erega uri mama wanjye, ubundi ni we wanjye. Wowe ubu ngubu icyo wakora, wamubwira akaza nyine kuri iyo hoteli, ukamubwira ko umushaka. Yego. Noneho nanjye mpari. Nkamubwira hari ibintu muzehe yampaye ngo nkuzane. Yego, noneho nkahita amubwira ati urebye nyine Christian, njyewe ndagukunda, ndifuza ko twaba abakunzi. Ukabimubwirira aho ngaho Nkabimubwirira aho atuje. ngaho. Naho kujya mu kazi, ushobora kujya mu kazi ugasanga abakozi bamuyajije, agahita yagana nawe. Ako gatekerezo ni sawa cyane, ariko mama nkamubwira ibintu bikomeye hagati ya nyine, kuko Nicole nabimenye. Nicole yahita ajya kubibwira papa, papa byose akaba yabyishe. Ariko ubundi Kandi Nicole hari utugambo abwira papa tutari twiza, uzi ko hari n'igihe papa aza ari kanuka. Agora iki? Hehe, nzo mbazi ibyo Nicole aba Dore yamubwiye. ko ari inshuti kubi, Nicole na se ni inshuti kubi. Ariko mama, uzi ko njyewe kera najyaga ntekereza yuko papa atari papa wanjye, ko ukuntu akunda Nicole. Umva ye, aribyo na Nicole yavuga ngo mama si mama wanjye. Nyine oya, nyine mama wanjye warankunda, ariko nyine numvaga okay, tubyihorere no kugira ngo ubu rero mbabwira, ahubwo nzagenda nambaye iki? Akurashya utagera gutekereza ibyo, ntituramera no kubipanga ngo tuzajya he na hehe cyangwa ngo azemera uyisushye uti nzambara iki. Tubipange byose, rega kurya ni kare, tubivuge kare. Ubu ngize gutya hakagira undi mumubutsi uyimutwara najya. Iyo umuntu ari uwawe ntawe. Oya mama, mbabarira, ngere ukuntu amaze kwisettingamo, niyo haza undi mu buzima bwe ubwo namukuramo. Bamukuzamo iki? Igishoboka. Niba ari uwawe, ni uwawe arahari. Oya, ntabwo wivuga ngo niba ari uwanjye, uvuga ngo ni uwawe. Ni uwawe mukobwa Ni wanjye, ni uwawe rwose. Njyenyine. Christian ni uwawe. Cyane. Ndabyemeye, ni uwawe. Ngaho mbwira rero, ubu se twajya muri hoteli nyine nkazaba nambaye ikanzu nziza, nakubise aka makeup, nsa neza. Urumva byabaye. Urumva rero mu gitondo ntakibaze mama, ndi kuza ndi kukubwira ngo ba propose. Halo? Felicien, uri ku kazi? Yego, sa ndi ku kazi. Ntari nkubuze nabona gutitaba. Ni abakiriya nawe ndi kuvugisha. None se ibintu numvishe ibyo bimeze bite, ko numva ngo Muri ku kazi kari gupfa kandi muzi ko ntuza account ahari, mwajye mumwaka amafaranga mukishyura ibyo bintu. Ubundi ikintu munkorera mukajya mubipima kwanza, mukabanza mukareba nimba product ari nzima. Nk'uko tubabwira, John niwe wari washyize mu ikosa ubushinzwe afata ibintu. Twabyishyura nyine, ariko tubasanga bituzuye, ariko bari bazanye umunzani ku byo twari dutanga tukabipima. Nyine mujye mubipima, ariko mukeneye amafaranga, accountant nicyo abereye. Si ngombwa ngewe nzajya ntanga order ngo nuko mu gihe ntahari se, Namwe rega muri bakuru, mwajya mubikora, sibyo? Mu gihe ntaragaruka mu kazi, nawe wajya ubikora. Urabizi ni ibintu biba bikenewe cyane. Tubabarire, ntabwo bizongera. Oya rwose, mwisubireho pe. Ibintu nabwiwe n'abakiriya noneho en plus, urumva ni nkaho bari kuducishamo ijisho company yacu, Ntabwo bizongera, kuko wa mugabo w'i Karongi nawe yashaka kutugurira izindi product, akaba twishyuye igice, ikindi akazagitanga ku kwezi. Umwe w'i Karongi ngo yashaka Tugatwara product ye, ikindi azagitanga ku kwezi. Oya, uriya wamaze kuba umukiriya, uriya twayimuha nta kibazo. We niyongera kuyibaka umubwire yishyure, nta kibazo. Uriya we nta kibazo. Ahubwo ba bahinde hari bashakaga ntuza toni imwe, sinzi nimba baragarutse, ko bambwiraga ngo nibayibure iwacu ngo bazareba ahandi. Sinzi nimba baragarutse. Ejo bari batwereje email ngo babonye ahandi, babonye bazakura ibiro 500, natwe tukabaha ibindi 500. Okay, aho ni sawa. Birahari se byibuze? Ahari iranatunganye, kuba bavuze ko kuwa kane nibwo ikamyo yabo izagera hano bakabitwara. Nyamuneka Felicien, ujye umbabarira uncungire. Urabizi abo batipe hari ukuntu bazubara kabisa. Mujye mufata ibintu mubipime neza, mukurikirane buri kimwe cyose, sibyo? Nanjye vuba aha ndaba ngarutse mu kazi, ubundi tuzareba raporo, tuzayirebera hamwe uko bimeze. Tugiye kubikora neza sana. Ese komera ukumbwira ngo wararwaye, waje gukira? Biri kugenda biza, ikintu kitarakira ni ijwi gusa, baracyarimo akazi ko gusarara, ariko ibindi byo biri kuza. Ya, ndi kumva nyine ijwi ryahindutse ukuntu, ariko nyine ntago byaffecta akazi, ntago ucika intege. Oya, kubera biriya by'imisanzu natwe tugiye kwivuza, ugahita bikurikirana hakiri kare, ntabwo byageze kure. Okay, sawa, no kwihangana. Ubwo wowe bikurikirane rero, cyane cyane abo bahinde nibagaruka nabo mubibahe babishyure, ndene ubikore nk'uko usanzwe ubikora nyine, ujye unyohereza ntuza fagitire kuri telefoni. Yego. Sawa rero, ubwo nzakuvugisha ejo numve uko bimeze. Sawa, thank you. Yeah, thank you. Uko byagenda kose, runo rugo ngomba kurukuramo umufasha, kuko ntabwo nahemukira Modeste yambereye ifura mu kazi. So ngomba kurongora umwe mu bakobwa, and I think it will be happy nimbubera umukwe. Yeah, I have to do this. Acha turudi mu kazi sasa. Meze neza ariko. Hari igihe mbareba nkavuga ngo ariko aba bakobwa bana. Imana izabahe ingo nziza rwose, bahe ingo nzima. Rwose ibyo by'Imana bijyemo. Ubundi rwose muzagende mwitetera, aho zuba muzaba mu rugo muzaba mwirirwa muryamyemo gutya. Mama, turyama sangapi? Ese ubu turaryamye? Uku niko wita Ese ubu nta cyo kuryama? gukora gihari hajya mu byose mwabirangije. Ariko Hano wajya mu cyumba cyanyu ugasanga umwenda umwe uri aho, undi uri aho, undi uri aho, undi uri aho. Rega hari ibintu Nawe ntabwo yawe ibintu wayizinze. Ntabwo ibintu Shanse babikora muri mbabwize ukuri, nawe yaba bimeze neza. Seka se simeze neza. Rega mama, njye Ubu ndi ko umukobwa wararyamye w'umutima. wasize ushashe? Eh? Ko wararyamye Njye ndi wasize umukobwa ushashe? Ko mbona ubikunda se mba nabiguhariye. Ni uko rwose. Uzi ko nabikunda? Arabikunda rwose niko nibyo. Cyo ndabikunda. Umva Cyangwa nkubwire. mu mbwira. Umva nkubwire niko, nibyo rero nakubwiraga, sibyo? Kandi n'ubu ngikomeje nshaka gusubiramo kandi ukambabarira ukanyumva. Niyo mpamvu Christian ugomba kumuharira murumuna wawe, tukareba basi wenda ubwawe umukire we azanamurundarunda. Eh? Mumuharire rwose. Kandi mwana wanjye, ntunyumve nabi, ntugire ngo ni ikindi. Mwese ndabakunda kandi mbakunda kimwe, mwese mbifuriza amahoro, mbifuriza umugisha. Ariko wowe niyo washaka umugabo ukenyeye se kurwara ubasha kubera ushoboye buri kimwe, ariko se nk'uyu nguyu mwana wawe, ni ukuri muharire Christian, ndabigusabye, sibyo? Kandi sinkavuge ngo urebe muri telefone, iyo telefone ntazayikwaka bikakubabaza. Mu gihe ndi kuvuga, telefone yirambike hasi. Mu gihe turi kumwe, telefone ishyira hasi, maze nubona ngiye nakubwira icyo uba. Ibyo nakubwiye wabyumvise cyangwa wari uri muri telefone wanyumvise? Nsubiremo. Nakumvise. None si ibyo nakubwiye? Se mama, ni ukubera ko wumva Chance njyewe ntunyumve? Icyo ntakumva ni iki? Ngushyigikire se? Ngushyigikire wowe na murumuna wawe muhanganire Christian? Ngushyigikire? Huh? Ngushyigikire? Si kubera ko wowe uri kumushyigikira. Si ibyo mvuga si ukuri? Gusa ndamushyigikiye. Ako niko tujya tuvugisha ukuri. Ntabwo ari njye wavuze ko nkunda Christian bwa mbere. Ntabwo wibuka n'umunsi ajya kuza hano wa mbere ukuntu nari nahinze? Kuki utabivuze se? Erega njyewe ntabwo ndi kubabwira, ndi kumuhanganira nawe, sindi kumuhanganira nawe. None se hari ubwo yari yaza ngo akubwire ngo aragukunda, nindangiza njye kumubuza kugukunda? None se ufite uburenganzira bwo kumukunda wowe? Kubera ko se ntabufite, wowe ko ubufite? Ako mama. Ese baratseratije neza burundu? Ntabwo ushaka kunyumva, nkoresha izindi mbaraga. Kuvuga gake ntabwo uri kubasha kubyumva. Shaka ubundi buryo mbivugamo kandi ko nabwo buhari. Shaka ukundi kuntu mbikoramo kandi ko bishoboka. Si we mbaza, shaka ubundi buryo mbikoramo. Kubivuga mu magambo meza acishije make ntabwo uri kubasha kunyumva. Kumvise. Hmm? Kumvise. Ni ukuri uri mama mwiza kandi Turi abana. turagukunda, sibyo? Kandi nta nubwo nshaka ko tukubabaza, wagira Cyumva. kukubabaza. Nibaza nk'ikintu kirimo udashobora kumva nkakishaka nkakibura. Kuki uba ushaka gutera Ibintu stress mama? birumvikana. Eh? Ukumva ntangiye mbivuze se neza ngira ngo ubyumve neza, ariko kubera ko udashaka kunyumva ugatuma nsarara n'umutwe umeneka. Ibyo ni ibintu byo kugusobanurira, wowe ubwawe ntiwanabibona, ahubwo akaba ari wowe uri kubimbwira ubu aka kanya. Mbwira uti: "Mama, gutya na gutya, reka duha umwana muhare." Ko umwana wo kurwanira umugabo abaho? None se wowe urashaka kurwanira umugabo na murumuna wawe? Ibyo byo bibaho? Ndwane, ariko wimbwira ngo ni umwana. Mbese murangana? We nawe ninde watanze undi kubona izuba? Ese umuntu utanyumvise wasumva nde niko muri ubu buzima turi? Hari undi muntu uhari wo kumva ko niko umbwira sinkumva. Ese nagusabye ikintu rimwe, nkongera nkagusaba ikindi kabiri, nkongera nkabisubiramo gatatu, ubwo uba uri kumva? Mukobwa, cyakora nkundiye wakumva ku neza bitaraba ku mwana. Madame, ko uri kurira wabaye iki se? Mbona kunalia problemi? Ndio wakubwiye nabi se? Sanjye ndibaza niba urugo nararuvukiyemo, niba ntararuvukiyemo igihe biranyobera. Mama ndamubwira ikintu ntabwo anyumva. Umuntu aba akeneye kumva ishanse gusa. Ndimo ndibaza nimba ari mama wanjye wambyaye bikanyobera. Ese azabona ndi umwana mubi? Cyane ndagora umwana mubi kabisa. Ariko byose ni kubera ngewe, kandi nakubwiye tube turetse kubura cyane. None se kuganira nawe hari n'indi koze mba nakoze. None ko ngewe ndago bankunda numva ni probleme. Nuse hari ikindi kintu nimba mba nkuganirije icyo kintu bagakwiye kukimpora ku buryo bose banteraniraho. Kasi ihangane ngewe nishaka kandi kazi wenda uragira amahoro, sibyo? Ndago ari byiza kwicara hariya wenyine, irakugwaza mutwe, si ndio? Ubundi narakubwiye ngo uzashaka kandi kazi wenda wagira amahoro nanjye nkayagira. Ndago nayibona yindi ariko ninyibona nagenda ubugire amahoro, sibyo? Basi ihangane, sibyo? Ihangane ntago nzongera kugukoresha amakosa, sibyo? Nukuri ntago ari biza ku Mwongere muhoberane. Nimwongere muhoberane. Ntabwo ari ikinyarwanda ndi kuvuga. Wenda zamu nta cyumba kimwe. Mwongere muhoberane. Niko ntunkoresha amakosa. Ntabwo nandi kumuhobera. Garuka hano. Garuka hano. Nta maso ngira. Ndi impumyi njyewe. Zamura mwongere muhoberane. Ariko afite ikibazo si. Mwongere muhoberane. Madame ndakinduka. Zana iki kikugenza muri uru rugo? Ikintu cyakuzanye muri uru rugo ni iki? Akazi. Mu kazi n'aka ni akazi wari urimo. N'aka ni akazi wari urimo. Ariko nakusobanurira ingene byagenze. Niko. Wowe na Zamu muri gupanga ibiki? Ni ukuri ntacyo. Ese ko ndaya amaso wayavanye mutwe, wari uri gusomana? Mwari muri no gusomana? Hapana mama. Oya, gusoma. Mukobwa, wowe uzangwa mu maboko, wowe uzangwa mu maboko. Nikore, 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 cyakora za dore rwose, niba mukundana, niba mwumva birimwo neza rwose, fatiraho, fatiraho. Oya rwose, wowe na Zamu nta kibazo, ndahaye umugisha wa kibyeyi, wabahaye. Ngaho nimugende muzahirwe muri byose. Wenda n'umwana wanjye yabona ntakabona amahoro. Ubu se nyuma y'uyu ushaka no gukunda undi? Nyuma y'uyu urabona byahurira he na Christian? Byahurira he? Byahurira he? Nakubwira ngo Christian muharire chance wawe ni Zamu. Uguwe wanyegereye gato ukareba ibyo ngukorera. Madame, mubabarire, ndagari ibyo watekereza ndagari ko bimeze. Ako bana bapfusha ko nkawe, kuko umuntu agutunze mwiki, umuntu akubitse mwiki, ugeze no kubazamu. Umuntu abindaye uburayi bukamurega akajya no kubazamu. Niki niki simbona iminwa yahinyunyuje, simbona iminwa yahiye. Mwari mushigaje icyo ntahinguka. Se nimwubaha n'urugo murimo, muvuge muti urugo ni urw'ababyeyi. Ndakindu cyabaye nukuri. Kuko muri kungira injiji, ninjye kicucu, ninjye njiji itabona. Ngewe nisa nta kintu mwa ntaki nsanze muri kugira muti, nsanze muri gukora iki? Nsanze umwe yicaye undi yicaye, nsanze umwe ahagaze undi yicaye, nsanze muri kugira muti. Ngani musubiremo ibyo mwakoraga, nimubisubiremo turebe. Ngewe nisanze mubisubiremo nyine, niba atari bibi ngaho nimubisubiremo. Nuko ndago uri kumva ni kusobanura. Mubisubiremo. Reka nigende mu kazi. Za utarengaho. Nakwigendera, igendere n'undi rubanda. Igendere, igendere, igendere. Wewe.